twagira mungu niba warumvise ijambo Kagame yavuze nagira ngo dutangire turiganiraho cyangwa nkarikiraho gato muri ako gace aho yavuze izina ryawe kugira ngo bidufashe bifashe n'abateze amatwi iki kiganiro kumva neza ibyo tugiye kuganira. And then some of the people you see abusing us, the first government, the first prime minister, this man who lives in Belgium, who has no kind words for us. Even the first suit he put on was bought by that money. And all these other, and even this man who, the first person to run from here, somebody called Jean-Marie Vianney, something. Ndagijimana, one who used to be a foreign minister. Yeah. Not only did he benefit from that money, he actually stole it. Yes, he was given, when the first day he was going, I think, he ran away with $200,000 that he had been given to go and start opening embassies and so on. So $200,000. That was from that time. The man went and stayed with the money. I don't know how far it has taken him, but I don't see much he has. So I'm just trying to give you these nitty gritty. First, twagira mungu reaction yawe ku magambo ya Kagame cyane cyane kuko yabivuze mu kiganiro yahaye RBA ngo ikiganiro ngo yaganiraga n'abanyarwanda kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse kuri radio Rwanda. Ijambo ni ryanyu Faustin twagira mungu. Urakoze kumpa ijambo. Ntabwo iryo jambo ry'umukuru w'igihugu yewe narikurikiye, ariko numvise abantu benshi banterefona abandi banyandikira bambwira ko ibintu yabivuze, hanyuma biza no kwandikwa mu kinyamateka cyitwa Igihe, niho nabisanze abantu babinyoherereje. Hanyuma noneho naje kubyumva neza kuko umuntu ampaye ijwi rya Perezida Kagame. Mwese muravuga ngo yavuze ko ari Twagiramungu Faustin, ntabwo yigeze amvuga mu izina. Nigeze avuga mu izina si ukuvuga ko anyubaha no kunsuzugura ngo that man. Njyewe ntabwo ndi that man. Ngo who lives in Brussels cyangwa ni Belgium. Nkaho atanzi. Umuntu nakoranye nawe amezi 18 ariko arashaka kwigiranya n'inyinshi ko ni umuntu yaguriye ikote. Ntabwo rero jyewe hari umuntu yigeze angurira umwenda nyine nayiguriwe n'ababyeyi banjye kuva ndi umwana. Kuvaho mbereye mukuru nanjye narakoze nigurira imyenda yanjye. Ibyo avuga ni ukubeshya nk'uko asanzwe, kuko ibintu byagiye bituma Perezida Kagame agera kuri byinshi byatewe n'ibintu by'ikinyoma, biterwa n'ibintu by'amayeri agira. Ibyo ni bimwe mu ntwaro afite, uretse ibindi byo kwica, ariko ibyo ngibyo nabyo ni intwaro ikomeye cyane. Ntabwo rero jyewe nigeze menya guhakwa ku bantu ari abatangaga inka cyangwa se abo batangaga amakote, nta n'umuntu abatweho. Ndagira ngo ngusobanurire ibyanjye uko bimeze. Muri 1994 abanyarwanda barahunze bahunga ari benshi, nanjye ndi umwe muri abo bahunze, kuko iyo ndahunga simba nkiriho, nahunganye n'abanjye. Abanyarwanda bari nabo bahunga ukwabo, abenshi twarabapfushije, bashoboye kugera muri Congo no muri Tanzania n'u Burundi, bamwe baracyari abandi baragarutse abandi barishwe. Hano rero narahageze mu kwezi kwa gatanu, baba mu buryo bukomeye sinirwa muvuga, ariko ntabwo nabuze icyo kwambara. Hanyuma nza gutumwaho n'abategetsi bo mu Bubiligi ndetse n'abamwe bo muri mu bindi bihugu ntibivuga, dukora inama nabo banyemeza ko ibyiza rukuru nazajya mu Rwanda ngakorana na FPR. Ku byo rero nafashe urugendo mbanza kujya muri Etats Unis, nagiye muri Nations Unis, natanzwe na conference de presse kugira ngo witwa Gahima we arabyibuka kuko nahamusanze. Ubwo nagendaga ntambaye ubucocero, nari mfite costume nambara. Mvayo ku itariki ya 12 ngira ngo nagiye kubonana na Perezida Museveni, yazambera umugabo aracyari mu mwuka.
hanyuma njya kubonana na Perezida Mwinyi mvayo ku itariki ya 14 ngira ngo niho nageze i Kigali nacyo ngo ndashobora ku kibuga cy'indege. Nyuma ya saa sita njya kubonana na Kagame i Kanombe. Abaye umugabo yambera umugabo nyine akambwira niyo naraje kumukura mu rapfu aho ngaho nta koti mfite agasengeri cyangwa se nambaye ikabutura umukondo uri mu kirere bakaba barambanguye kositimu yo kujya kurahira nta kositimu naguriwe n'inkotanyi ibyo sinabyo byangombwa byo kumenya ko yanguriye kositimu kuko ikinyuma gishobora kuba cyaramukijije ariko kizageraho kimukoma hasi. Reka rero tugarike ahubwo ku by'imitungo ya FPR kuko nibyo numva ashaka gusobanura cyane. Abakurikira muzasome ni The Economist ngira ngo hari ibihumbi bitatu yewe nari minisitiri ariko nuko ntabonye umwanya ngo mbitegure wenda ariko n'ubundi ayifite iwanjye. Hari aho isobanura ko FPR ifite umutungo uruta hari aya masosiyete yose ari aho ngaho mu Rwanda bakavuga ko amafaranga bashoboye kugeraho ari kimwe cya kabiri cya miliyari ni ukuvuga miliyoni 500 mbese z'amapawundi zanditse ku izina rya FPR n'amasosiyete nabonye agenda aratungwa afite amasosiyete 9 ndetse bakavuga ko RPF ishobora kuba iri mu mashyaka akomeye ku isi afite umutungo ungana n'uwo ifite amasosiyete ya mbere 10 ku isi akomeye. Ayo mafaranga rero yaje ati ayo mafaranga yaje avuye ku bintu bibiri cya mbere ni umutungo w'igihugu ikindi ni umutungo w'abantu. Umutungo w'igihugu ibyari byarafashwe kugira ngo byaranagurishijwe ibyari biri mu mirima ibyari mu mariza stock hari byo abantu bamwe bacikanye ariko ntibashobora kubigezeho babijyanye mu 94 mu kwezi kwa karindwi cyane n'ibyageze i Mombasa ari Perezida Bizimungu ari na Perezida Kagame barabizi kwigeze ntitwabigaruje ni nanjye babishinze iyo n'inzi twagaruje ibyari byatumweho n'uwitwa bagaragaza abategeka ba Busirite hagarutse amafaranga miliyoni 1,650,000 y'amadolari. Ibindi rero byari muri za majerwa byinshi cyane mu bintu byo mu gihugu byose kuko majerwa bavuga byita burya icyambu cyo mu gihugu ni ukuvuga port interieur ibintu byinshi byahanyuraga byinshi ariko byinshi byose FPR yabitwaye. FPR yahutse mu maduka y'abantu ya bomagura batwara ibintu byose byari birimo cyane cyane iby'imodoka imodoka barazitwaye zo muri Rwandese batwara ibyuma nta kintu basize aho hose mu Rwanda hose ariko wumve ufata igihugu ukacyita ko ari icyawe ugeze mu mvuka wawe vanamo ibintu noneho birimo ubyibe byose ubigira ibyawe mbere yo kuvuga ngo ni abantu ngo bakotije bakotije se ni bande bakaje guhakwa bari bagiye kugishyanga none ngo bakaba baragarutse batagishobora no kuvuga ni ba rujugiro se nibo batangiye imitungo yose ni bari abarwigara se bagiye bicwa bagashinyaguro baratanze za miliyoni zabo ariko zitashobora kugera ku mutungo bari abantu bafite muri igihe umwe mubwira ni uwitwa Mico. Mico yarabafashije iyo numvise ibya MTN numvise ibya MTN avuga MTN yaraje ariko ntako ntagize ndi Prime Minister mvugira Mico kuko niko kuko Mico nari nzi ko ari umugabo nari nzi ko ari umugabo kuko nange igeze ku ntizi indege ye ivana i Kigali ingeza i Kinshasa bituma mbonana n'abategetsi baho ndonyaragako urumva uwo muntu rero yashakaga rwose uburyo bwose bwo kugira ngo yumve ku ikintu bintu bya communication kuko yari abizi cyane afite ibintu bita telefone yarashize muri Congo. Kagame yaranze kugeza n'igihe amubwirira mu nama ya leta ngo hari ngo ndamuvugira nkaho yaba yarampaye ruswa urumva bajya kuzana abo ngabo bo muri MTN kubera ko mfitanye amayeri nabo kugira ngo nuko shyire mwa mafaranga bagiye bavana mu bintu by'igihugu bazabyita ibya FPR ibintu byose turabizi biza noneho rero ibya rubanda rero abitwa ngo bamyatsi rubanda yandi bantu barafite ibintu byabo by'ubukungu za ferabeto bagurisha iki cyangwa bamwe muri abasore bacuruzaga amapikipiki bafite za representation ya za Yamaha ibyo bintu byose baratwaye. Nanjye nageze i Kigali nanjye mfite farumasi nagiye kwireba ari igifunze n'ibintu birimo barabomoye barabitwara. None ubu ngubu urabeshya abana bato bari bafite nk'imyaka 8 bati rwose twaragowe ibintu twakoze n'ibitangaza
n'ubufaranga duke ndetse hari ibisambo byagiye biza bikayatwara twagira mu ngo twamuguriye abakostimu muri ayo mafaranga make twari dufite kubera impuhwe bari bamfitiye ibintu by'abantu byaragiye ubu wambwiraho ibintu bya kabuga ubifite uwo ari we wamubwira ibyayi yari afite bimwe byo gusya ingano yari afite byagiye he ibintu byo muri kotizasiyo se n'abandi rero ntashobora kurundura amazina abantu bose bazize ibintu byinshi muri iki gihugu benshi cyane Sendashonga iyo adapfa yari kuzabisobanura yari kubizabisobanura cyangwa se yari kuba yabisobanuye ikibazo ni uko twabiganiraho ibyo bintu byo kwambura amafaranga y'abantu arambwira ubwe kandi imana imuyiruhuko zidashira wambwira rubanda ko Sendashonga ari umugabo kandi akaba ari n'umuntu wo muri FPR Sendashonga rero we yambwiye ko hari inzu bagiyemo kuba abantu wenda batanasuraga cyangwa se bakagikutwaho kutujyana muri banki kumenya aho bayavanye si cyo kibazo ariko kumenya ko bari bayafite ni cyo kigomba kumenyekana tegereza kujya mu nzu y'umuntu abantu bagapakurura amavarisi iki ibintu byose iki bagatangaho miliyoni 200 izanwe ni miliyoni 250 bajya ku murindi ati abana barabaze bagiraho bagira amabavu mu ntoki kubera kubura amafaranga amafaranga yose ibaye ya Kagame none nabona abo ibyo ni ibyo tuzi hari ibindi rero mutazi ibyo bavuga bafite utuntu twazabo barabagiye babikutwa iwabo iki ibintu byose ariko imodoka zaje zipakira amajirwa abantu barumirwa none rero ngo bararushe ngo nta kintu bagiraga ngo none ngo FPR ngo isigaye ngo ikomeye cyane mu bintu bahawe n'abantu simbizi ngira ngo baganira na Kagame bari bakwiye kumugira inama iby'ikinyuma akabireka ko twese tumeze kumenya ko ari umubeshyi bamubwira bati wishe perezida Habyarimana na Ntaryamira ati ni impamvu ya Mungu da yagira ati ariko nanjye nta mwica yari kunyica ariko yagira mu bazungu reka simbizi akigira umuntu w'umumarayika ko atari umwicanyi ibyo rero by'ikinyuma by'ubujura by'ubwicanyi kukomeza kubihishira ntabwo ari byo bizatuma u Rwanda rukomera nkaba ngira ngo ku byerekeranye n'ibyo ni umukiro wa FPR imbere kiraho ngaho rero kwita gatatu ushyiraho ndagira ngo muzasome ikintu yise itangazo ngo mbwire General Major Kagame Paul ku karubanda amarorerwa u Rwanda ruzizi wumve mbwire mbisubiremo itangazo mbwire General Major Kagame Paul ku karubanda amarorerwa u Rwanda ruzizi iri tangazo ryatanzwe n'umusore iki gihe wareba ikinyamateka cyitwa Tribune du Peuple uwo Tribune du Peuple rero akaba yari yariyise umuvugizi w'abaturage akaba yitwa Mugabe yasobanuye ibyo kugeza igihe n'igihe avuga ko batazagira ngo ni umuntu w'umunyarwanda usanzwe uyu Mugabe ni umuntu w'umututsi wo mu rwego rwo hejuru ngo nawe akomoka hari kwa Bagahindiro babona abantu bagenda bakagira ngo bose barareshya nk'abo babona batwagira ngo bati bariya wenda n'abahutu b'abahinzi ntabwo ari byo abenshi babibeshya ariko dufite amateka natwe ibi rero tuvuga ni ibintu bizaruranwa kugeza kera uyu musore we yerekana ubujura bwa FPR akiyerekana n'ubwicanyi yanditse ibintu byinshi cyane hari aho agira akavuga muri ishyamba ririya shyamba rya Deburgrave amafaranga bari gusa ntabwo ngiye kubisoma kuko ntabwo aricyo cyabazanye iyo dokima muzayishake kandi niba muri Leta Zunze Ubumwe ndazayibaha ni dokima nini kuko ifite amapaji 9 ariko abantu bafite akababaro uyu nguyu rero yanditse ku itariki reka ndebe itariki yanditseho yanditse ku itariki nta tariki iriho ariko byumva yari akiri mu Rwanda nkaba rero ngira ngo mbabwire ko umutungo wa FPR ntabwo ari umutungo w'abantu bakotuje umutungo wa FPR ni umutungo w'ibintu byambuwe rubanda nibyo byagiye bivamo ariya madege bakodesha n'igihugu nibyo biva mu bindi bagiye bajyana iyo za Katari nibyo biva mu byo bafite iyo ngiyo muri za HSBC nibyo bafite mu bimwe bya Panama Papers bagiye kubika amafaranga mu makonti tutazi n'ibindi nk'ibyo nta buntu w'umutegetsi ku isi muri Afurika ufite umutungo nk'uwo Kagame afite niba banahari ni bake ntabwo igihugu ategeka cyagombye kumuha ubukire afite nk'ubwo afite cyangwa se abandi baperezida batagize si uko abarusha ubwenge
nuko abarusha yindi ubwenge bw'amayeri no kuba yaragiye akindagura abantu benshi akabambura imitungo yabo ubundi ubwo nagarukiza aho ngaho niba hari ibindi bibazo mumbaza urakoze cyane Faustin twagira mu ngungu nk'uko usobanuye imitungo kandi ikinyamakuru The Economist kirabisobanura nk'uko wabivugaga cyasohotse uyu mwaka mu mwaka 2017 mu kwezi kwa gatatu aho basobanura nyine the Rwandan Patriotic Front Business Empire basobanura Crystal Venture bagashyiramo ibya MTN bagashyiramo za Kotrako n'ibindi byose nk'uko David Himbara wahoze akorana na Kagame bya hafi yagiye abisobanura bakabidetaye muri iki kinyamakuru ariko ndagira ngo ngaruke inyuma gato kuri ku cyatumye dutangira n'ikiganiro ku ijambo Kagame yavuze wewe utubwiriye ko mbere kujya mu Rwanda waje muri Amerika kubona abategetsi baho ugasubira muri Tanzania kubona abategetsi baho cyangwa kwa Museveni wagendaga wambaye ikote utari wambaye ubucabari nk'uko Kagame ashaka kumvikanisha ko wakugura ikote wayoboye guverinoma ya FPR igitangira ko wageze mu Rwanda igihugu kitarashyiraho guverinoma ukaba uri kwikubitira mu bashyize iyo guverinoma nta bije mwari mufite igihugu cyabayeho gite mwikubitiro muri iyo minsi mwashyiragaho leta mbere y'uko mubona budget ituma muraninga igihugu mwabayeho mute amafaranga yatumye guverinoma ifunksiona ituma mubaho nka prime minister ndetse n'abandi ba minisitiri cyangwa abayobozi ba leta yaturutse kugira ngo turebere hamwe ishusho y'uko igihugu cyari giteye muri 94 mu kwezi kwa karindwi mushyiraho leta Faustin twagira ngo mwatwibutsa uko mwabayeho survival mwaciyemo kugira ngo mubashe kwiyubaka leta niba koko igihugu cyari cyarasenyutse nk'uko Kagame atubwira ariko ibyo bintu numva bakunze kubitindaho cyane basa n'ababoga barira ko ibintu byari bikomeye twashyizeho guverinoma abantu b'ingwakuzi bavuye i Bugande nibo batangiye iby'ubucuruzi bamwe baza gusana ngo za minisiteri nuko ntibagiye ayo masosiyete yabo aba mafaranga bahabwaga ntabwo ari amafaranga ntabwo twari dufite imashini yo kuyacura ariko haje imfashanyo ikintu cya mbere nuko twabanje kujya muri Zambiye 95 nayo buye delegation tujya Geneve gusobanura ibyacu ibihugu byari byahateraniye ngira ngo byari bigize nko kwigarura imfashanyo bigeze ku sinibuka amafaranga ariko ni nka miliyari hafi nka miliyari hafi ibyo ngibyo rero ni mu mafaranga yaradufashije ntabwo ari ukuvuga ngo barajugunye ubarekera iyo ngiyo icyo ari icya mbere icya kabiri za duwane zarongeye zirakora ibyo ngibyo minisitiri wari ushinzwe imari abahungaho mu Rwanda wo muri PSD nawe yazabisobanura uko abyumva ariko tuzi ko ayo mafaranga yose yabonekaga amenshi yahabwaga FPR amenshi n'igihe banki zari zitarajyaho ubufaranga bwose bwabonekaga BBA n'uwo muminisitiri bavuga ngo barayamuhaye ntabwo bayamuhaye avuye muri banki zari zitarakora ariko amafaranga we yari yansirikirasiyo ngo ntabwo yari menshi ariko yarahari ntabwo yari ibintu byagiye ngo bigende bimara umwaka abantu barashize ubu batumye n'abanyamerika bari kubyemera wowe ko niyo guverinoma bari bashyigikiye ko abantu bajya gupfa urwanya urwanya munyagwa ubu nta mafaranga gusa ikindi nongeraho ni uko akenshi ntawamenye uko abantu bahembwaga ariko yewe nabaye minisitiri mbemwe amafaranga mu madolari yari amadolari 90 ku kwezi ukabumva ko mu by'ukuri bitangiye ahari ibibazo ntabwo amafaranga 90 y'amadolari yatuma umuntu nuko hari umuzungu baga mu nzu yanjye bari batarayinyambura bayinyambuye aho ngindi ngo naratotse sinigeze ndora ku gihugu cyanjye ariko nahisemo kuba aho nshaka ukongeraho utwawe kugira ngo urebe ukubaho abantu bo muri FPR natwe ubwacu twebwe twari mu Rwanda nuko babagaho urumva ngo bari bafite ibyo babahaga ipembeni bya FPR twebwe ntabwo igihugu twari tubizi urumva bagakubitiraho n'ibyo bagiye bavana mu mazu y'abandi ahubwo abo bantu bari bakize bikomeye bakagira no n'andi ibihugu bibaha bibatwerera bivuga ngo baragowe kuko jenoside yaje mu Rwanda ntabwo rero abantu bapfuye nuko bavuga ngo batangiriye kubusa babwira abazungu ngo nta bintu bahasanze ngo basanze ibintu byose ngo byarapfuye ese wari uzi ko inzu zimwe byarega n'uko sinda shonga yapfuye aribo bagiye bazisenya kugira ngo babone ibyo berekane inzu zari ikibungo z'abacuruzi n'abandi zarenze niyo bazisenya inzu zari hariya hafi ya meridiye zirimo umunsi w'umugabo witwa Serafin Rwabukumba niyo bayisenye bakagenda bagashyira impande mu mpande enye inzu bakayijugunya mu kirere inzu y'umugabo witwa Munyagashete yari inzu irimo iduka na rezidansi niyo bayisenye
n'ibindi byinshi bagiye bakinya n'ibyo ngibyo none barirwa rero babesha abana babiteye isoni reka tuve kuri icyo kibazo cyo kuvuga ngo abantu bari barashize ngo badafite icyo barya abari wendakireka nkatwe nyine twari mu Rwanda tudafite abo twasize i Bugande n'ibintu twiba ngo tujyanye i Bugande ntitwababariye urufi njyewe uruhuwo mukomini minisitiri wahembwaga amadolari 90 hari nandangiza amezi 18 nayo ngo nagombaga gufata ariko ubu bari bayafite hari amafaranga yandi twatangaga ngira ngo hagina nk'ibihumbi bitari hasi ya 300 y'amadolari nawe amafaranga yajyaga muri Congo kujya gutegura uburyo bazajya guterayo bisanzwe turabizi none yavuga nk'iki ibintu byakozwe muri kiriya gihugu bigomba kuri wanjye iti tubabwiye ngo efuperi ngo yarakize ngo abantu bazi ubwenge bafite ubwenge wajye bashyiraho ngo ibyo byantuze ngo bya kristal venture ngo ni ukubera amenge ni ukubera amafaranga yabaye menshi bavuze icyo bakoresha bahinda ibyo ngibyo byose nta bindi rero numva nakubwira uretse ibyo ngibyo byo kumva uwo muntu yakubwira ibyo yabonye n'ibyo mvuga ubu ngubu nabisinyira hagize nk'umuntu w'u Rwanda uvuga ati wowe wavuze ibitari byo yambwira urukiko twaho uzahuriramo ntibabimwereka si nanjye wowe uravuga uti na dogiteri Himbara se ntiyabikozemo si umu ekonomiste nazi ibyabaye hariya ntawe ubizi ntabizi niwe wenyine se namba ariko uzamubaza nyuma ariko nuko atabivuga kubera ko agomba kuramira utwe ariko ibintu byakorewe muri kiriya gihugu ntambara irangira bose barabizi abandi babizi wenda nabo ngabo bagiye babafasha ariko reka nkubwire ikindi kinyuzuremo ibyo byo gufasha Kagame azabyohereza kuko bamufashije bose yarabahemukiye bakaje kuko barafashije ba Ruzigiro barafashije ba Rwigara barafashije n'abandi benshi barafashije abacuruzi bamwe bagiye bafungwa ngo bariya bakavuga ibyo bazira kwibindi wenda nuko bazira ko bababwira ati mukutize bakanga n'ibindi nk'ibyo nkaba rero nibwira ko mu by'ukuri ibintu bigomba kuzajya ahagaragara kandi nabo bizajya ahagaragara tubwira abana bato tubabishya bizajya ahagaragara kuko tubabwiza ukuri kugira ngo tubone uko twubaka igihugu cyacu dushingiye ku kuri ntabwo ibyo kuvuga ko tuzahora turirira abantu ngo nibo batwumva ko ibihugu byari bikinnye kandi ko twapfuje gupfusha twarapfujije ibyo nawe bihafata yaba iby'amafaranga byo ni urujijo nibagiwe uyu muntu wubakaga amazu i Kigali watangiye kujya ajya yisanisha utudirishya muri minisiteri bakamuha amafaranga ninanze kuyasinyira kuko nagiye muri primature ntaho yari yasenyutse uretse nk'amadirishya nk'atatu yari yaramenetse na tatu bari baracagaguye rero ni uko umuntu yari aje arayakora ati rwose ni ukuzanyishyura miliyoni sinzi ari izina amazu ngaraharira ndanga nanga kubisinya nanze kubisinya rwose ibi ngubu biza gusinyirwa na minisitiri bitavukindise cyangwa undi ariko njye sinashoboye kubisinya ni uko byongeye ni uko bimeze none Faustin Twagiramungu ndanagushimiye kuba unadufashije kugira ngo tumenye uko byari bimeze muri 94 waba utekereza iki cyangwa ukeka ko biterwa n'iki kuba Kagame avuga ati nta cyiza wavuga ku Rwanda kandi izi nkotanyi warazivuganiye birambuye kuva kuri leta Habyarimana ndetse ukanabizira nawe ukaba waranarokotse kuri buriya bwicanyi bwabaye mu Rwanda kuba Kagame uyoboye inkotanyi uyu munsi avuga ngo nta cyiza uvuga ku Rwanda ubwo ni nkuvuga ngo nta cyiza uvuga ku nkotanyi waranazizize muri make nawe kuba ukiriho uyu munsi ni impuhwe z'Imana ntabwo abantu baguhize kukwica bakuziza izi nkotanyi Kagame akaba avuga amagambo nk'aya bivuze iki nk'umuntu wakoranye nabo bya hafi na hafi akaba avuga ariya magambo ko nta cyiza wavuga ku Rwanda ariko njye numva avuga ko wavuga ku nkotanyi njyewe ibyo uvuga nyine ngo niko mubyumva avuga ko ari ku Rwanda ariko Kagame mujye mumufata nk'umuntu w'umututsi ariko nkaba nizera ko atemera ko ari hamite bimwe byo kwa Padiri Kagame babeshya ngo batutsi n'abahamite akaba ari abantu ngo bakomoka kwa Nowa dore ko hari bamwe bibwira bakajya mu gicu bakumva ko atari na Lebantu kugeza igihe abatutsi bazasobanurira icyo bari kimwe by'ukuri kuko ntabwo tuzi niba ari karasi cyangwa niba ari ubwoko cyangwa niba ari ikintu kimwe Kagame rero we burya ni umuntu wo mu rwego rwo hejuru kubera uburere bwe ni umututsi udasanzwe ni kimwe n'abandi abarundi bitwa abaganwa hariya n'abiga abantu bari bakomeye cyane ntabwo ari umweza usanzwe akumva rero ko we yigereranya n'igihugu kuko kera mu kinyarwanda umwami niwe wari igihugu rero ntabwo mvuka guverinoma ye yewe iteka numva Kagame ariwe guverinoma nkaba numva ko ari nawe igihugu koko nk'uko abyivugira ntushobora kuvuga igihugu cyanjye nabi ngo ngandagaze indeshya bisa noneho ariko Kagame hari ubwo yibwira ko ibyo yagezeho yabigezeho wenyine kandi afite uburyo agira ni umuntu w'umunyeshyari cyane
uwe ya wanawe kushua kumupanda na suwa nyo kumulichida sana wa saka mrebu kunda alifu kumba kumulichida kuriyo gosu nina wana kuya jezo kuriji kusufu wako rusha wano imbaraga changwa sivindi vindi alikuwa vio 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 kubwa ku awani hosu vumuwa wa murugwanya kujitike kama wawari kwa nyangwe mkubali mbura kakufuwa mwa hula mkajina maho tinyago nilgo tutelu uya mwere kwa kumvishu ujwe kule wabizi mwara vivonyi uwe kule wabali ya jia rimbura mwere se ubu koko n'imyaka mfite na experience nagize byo namenye regime ya Repubulika ya mbere nagize umwana ariko narayimenye kamera menya regime ya Habyarimana Habyarimana niwe ntawambisha kuri regime ye menya regime ya Kagame koko genda bigirira ngibintu nkabireba ibintu Kagame yakoreye igihugu ni amahano kuvuga ngo arabwira abazungu ko ngo yubatse kubaka niki kubaka amatafari cyangwa amabuye n'imihanda by'ibintu bose abantu bose babikora ariko twumve tureba ni imibereho ya rubanda kugira amahoro n'ituze ku mutima kumva ko ejo bazabyuka nabo bavuga bati turiho ariko umuntu w'umuperezida ugenda akajya mu ruhame akabwira abantu ati nihagira agakoma sibyo ndashaka bishobora kubera hano nzabarasa ku manywa y'ihangu ku isi yose uzayireba isi yose uri kuri ibumbye nta muntu w'umushefu dushobora kuvuga amagambo nkayo nzabarasa no kuvuga mwambwa mwe cyangwa mwanyamaswa mwe ku manywa y'ihangu kandi jyewe nzabarasa nubwo nzabarasisha uretse amagambo amuva mu kanwa turabivuga bo kuva we atabyumva ibyo vuga ngo bibi abantu bakunze kuvuga ngo iyo umutihagiye mbivuga gukora ko igikibeho ngo nanjye nari prominisitiri nari prominisitiri koko ariko sinigeze njya mu mabanga y'indagewe kugira ngo ibyo ikibeho bibe nari prominisitiri koko ariko ntibyabaye mbari na minisitiri Danemark iki gihe nyuma ndi hano i Burusiya ntihageze buca mfata indege barambwira ngo nsinkanye conference de presse uramenye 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 ngo abantu baraduteye bavuye muri Congo ngo bajya muri camp ikibeho ngo bigishamo ngo n'imbura za kirimbizi wowe ngo turabatera ngo uvuga ngo ni self defense ariko barambicaga icyo kubwira rero hapfuye abantu bayeze 180 mu ijoro rimwe bifu ku matwi itegeko rya Kagame ariko se ngo perezida Kagame sanshoma yindi umuntu ibyo bintu yabikoze duhari tujya tubiceceka rero kandi ari ngo twabonye tunakuze ariko ndatanga urugero rumwe ku gihugu cyitwa Bosnia bisa abantu 560 ahantu bita Srebrenica bitwa n'umugabo witwa Milosevic abazungu ubona bafatanije na Kagame nibo bazanye amarorerwa hariya kuko Kagame ari umuntu umeze nk'umukozi wabo kuki bafashe Milosevic bisa abantu 560 b'abayisilamu nibo bafate Kagame bishe 8 ibyo bintu bindi bizikura ni uko dusuzumwa ko turabirabura cyangwa bafatanije nawe icya kabiri jya muri Congo uravuga ngo abantu ngo ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane urwibutso rwabereye ahantu bari bagitaga ku gikongoro ni Murambi yaragiye aravuga ngo urababaye cyane ngo kubona ngo atari abo bahutu bose bose abagiye ngo kubona ntarabise ngo mbama yewe Kagame yari kuvuga ngo kubona ntarabarashe bose ngo mbamare urumva bukera bakurikirana muri 1996 ku itariki ya 16 kugira ngo z'ukwezi kwa 11 niyo ntambara yatangiye yise mu 1300 raporo mapping report yarivuga ngo yaravuze ngo iyo report ngo to be thrown in the trash ngo bazayijugunye mu mwobo cyangwa se mu sinamenya mu kintu cy'umwanda abo bantu nta n'umwe ubamubaza we rero yigize igitangaza kuko nta muntu ugomba kumukritika tujye duhora tumuririmba ati nk'abo bana birirwa bamubeshya reka bava bavuna ijosi abandi bitakuma ngo ni intore umuntu ni umwicanyi umuntu ni umubeshyi umuntu areba buri gihugu uko ashaka umuntu yarikiriye yibagiwe abandi ari nabo yabanye nabo nk'umwami kigeli urabona ibyo mukorera se kumuvana mu ndege z'abavana n'umufuka watumijwe na Majerwa bajugunye mu kamyoneti zaba atabaye umwami imyaka ibiri kukiyumva ntamuvuga ni ukubera iki kuko nagombye kumutinya kuzanyica ariko azaba yiteranyije ubusa kuko kunyica ntabwo bizaba birangije ibibazo n'ikindi nta n'ubwo ugiwe bisimbuwe ngo abankunda wenda babandirira nk'umuryango wanjye ariko ntabwo bijya bintera ubwoba kuko n'ibibondo byarapfuye bitari ibibondo nyazamburiyo
abantu bagiye bakindagura ba nyina bakavana mu ngambiri bakajanjagura bose barafuye kuva ku mwaka zero kugeza ku myaka sinzaringa ntabwo rero kuva umuntu ngo yanyica ngo kubera ko namuvuze bizavuga ibibi akora hanyuma uvuge n'ibyiza akora niba bibaho. Deleuze présente le King du barbecue. Le King, c'est vous, avec les conseils de nos experts bouchers et nos savoureuses promos. Cette semaine, à l'achat de 3 brochettes, la 4e est gratuite. Deleuze, bien acheté, bien mangé. Voir conditions en magasin. Nyo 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 nuko nguko mbyumva nta urakomeje magambo atuma avuga aho niwe ngira ngo nkubaze uri umunya politike kandi experience ufite muri politike navuga ko uri mu bumwe mu banyarwanda dufite na amahirwe dufite kuba tugufite kandi warabonye izo ngoma zose ubwo budahangarwa Kagame yaba afite waruduhaye ingero z'abandi banyabyaha bakurikiranwa baranisha abantu bake cyane paraporo nabo Kagame yishe nk'umunyapolitiki w'inararibonye keka ko Kagame we ubudahangarwa bukurahe kuba adakurikiranwa kuri ibyo byaha atabazwa iyicwa rubuza kurera bene gihugu atabazwa imiyoborere mibi no kwica abanyarwanda kora ubwo budahangarwa bukurahe nk'ubunararibonye ufite muri politike mpuzamahanga Faustin Twagiramungu kuki Kagame bamukingira ikibaba. Kagame afite amabanga menshi ayafitanye abazungu b'Abanyamerika. Abazungu benshi b'Abanyamerika ntabwo bari muri leta ngo bagaragare kimwe n'abari bamwita ba secretaire d'etat n'abantu bari mu nzego z'iperereza cyane cyane abantu bari muri mu bintu bya gisirikare. Abo rero nibo baziranye na Kagame nibo bamubiriye umwugariro cyane nibo bamuprotege kuko ntabwo ari ibanga. Nanjye nagiye muri Departement d'Etat mu 1996 naravuze cyane imvuga y'imikorere ya Perezida Kagame na Bizimungu ariko ntibanyumvise bageze aho ngaho baramwe bati byiza nuko twakurangira ahantu bakakujyanayo ukaba ari gusobanura ibintu byawe. Muri Departement d'Etat bampaye imodoka irimo yari imbere ndi iri inyuma niyo nari ndimo njye muri Pentagon ntabwo ari hafi yaho. Naragiye ndavuga rero ubwo byatumye menya byinshi kuko Kagame ni umuntu warezwe muri ibyo ngibyo byo kuneka byo guteranya abantu byo kubarimbura kandi yabitangiye ari umwana. Bivuze ni ibintu batangiye kugitama niba bari mu mayira ku mihanda aho ngaho bagenda biga amayira yo kurigisa abantu. Aho Museveni Rwigema amujyaniye kwa Museveni bakemera ko bamushyira mu bya gisirikare byatumye atera imbere kandi yabaye umusirikare koko wa Uganda za informe zirahari ntabwo yateye igihugu ari umusirikare w'u Rwanda agiteye ari umusirikare wa Uganda. Abanyamerika rero ni abantu bize ibintu bya psikoloji baramwize basanga ari umuntu ufite ibyo bagomba kujya bakorera ibihugu bikennye bagakoresha bene wabo niko bakora no muri Kongo niko bakoze ntabwo uzi urupfu mu Rumumba yapfuye baramuhambiriye nkaho atigize abo umugabo mu Rumumba baramuhambiriye bamuha abatindi babirabura bakajya bakoza ibitambaro mu nkari bakamukoza ku munwa yabigambaniwe munambe yabigambaniwe na Mubutu. Mubutu abonye ukuntu bamuzamura yari umuntu w'umukarani wa Rumumba baramuzamura bamujyana mu bushorishori yarategeka. Muri 1972 igihe nasomye ikinyamateka cyitwa The New York Times igihe nari i Montreal bemeza ko akorana na Sinja kandi kuba muri 1300 y'amadolari par mois yakoranye na apartheid icyo gihe cyane ku buryo butangaje uriya Mubutu. Kagame rero ni mwene nkabo ubona yigira nationaliste inariyende nationalisme. Kagame ni umuntu ukorana nabo bazungu bafite amabanga yo gukomeza kudindi ziriya Kongo. Ibyo ni ibintu bifite amateka maremare kuko mu ntambara ya kabiri y'isi hari akarwa kari hariya hafi ya Zahari Shaks ni bagiye kukwitwaho uriya Churchill yahuriye na Roosevelt. Roosevelt ati mwebwe mwatwaye ibihugu iwo mwagize ampire ibihugu bya Afurika mwarakolonije hari yunga Kongo kiba nk'umutungo udasanzwe iriya bihugu natwe reka niba mushaka ko Amerika yenterivona niyi ntambara nirangira twirangije muzareke tugabane tugire ibyo tuzajya kumvikanaho ntabyo bumvikanyeho rero. Nigihe mbere abanyamerika bavuze ati igihugu noneho ni bindi pango
Ujio tu yapikwa kufanya ndepanda kwa kwa Amerika kwa kote pression. Orodha. Aho mlazimu kwa la pression leo wasi zawa zawa umura Afrika. Bora yobo la baka jibaba gurijio wa kora na ungu wa kolonizasyo wala ilikuwa nije wa Amerika. Basi zawa zawa na wawa mbuturero, na wawa Kagame, na wawa ndashwa kufuka mazimu. Aho nivo majitani wa kujibaba agarariye ikimu za kuita niyo kolonizasyo. Kongo uwewa ya jipampara kuwela Kagame. Hakini Kagame vereo Kagame ya ba ya hikiraro awa nungogarero uwa ba nubashaka ukubyo mungu wakura mwikongo na wezi waka na wata futama tulikari mwikongo azabu jika shaka ya zaimu venetuwa ya zile ni kujirango wano kwa kumiza kuna niza kongo doon kujirango wa wongo ichwa vereo ni chichia juhugu nwa za ugu gatoya na mungu kazi aliku kujituma na mungu mvuga achiti waka checheka waka hajiragute waka checheka mungu wati umunu watu agomba kumari muri umviri na gata tu yara agendi ya mamazo we avuga ko yansinze ariko amagambo yavuze amaze gutorwa ntabwo yemeza ko yasinze ko yaravuze ngo ngora abantu batamutoye ngo abantu ngo bafite amashaka ku mitima ngo ni mitima kingo ko ari rikapungo byuzuye umwanda umwanda ngira ngo urugo tushaka kuvuga mu Kinyarwanda nuko yari yamenye ko kabaye nyine ariko icyo nshaka kuvuga ni iki abanyamerika baravuze ngo na nyine nabo bajijwa byagenze bita bati ibintu byo gutsinda watsinda utatsinda watsinda cyangwa ugatsindwa ni ukubyihorera kuko Kagame icyo akora afite security internal security na stability in the region bumve ni ibintu by'amahere warabyakira abyakira se nkani nk'umuntu cyangwa se abyakira nka institution y'igihugu n'undi wahashyira bakamufasha yajya yabikora ibi ni rero bikubwira ko Kagame ari hariya ibyo ubona yigira byose ni uko azi ko ba shebuja bakimufiteho inshingano zikomeye zo kugira ngo akomezana n'izi Kongo Burundi bwo Nyagasani yaratubutse bwaramunaniye ntako atagize ashaka gukoresha ya mayeri ya kera nk'ayo yakoresha kwa Habyarimana batarajijuka yarananiranye urumva ku kibazo cyawe rero nta kindi gituma iwacu bitagenda kuko njye ubungubu no kumeza kurwanya Kagame wenyine abantu baba bibeshye nukongera abantu bato bagahaguruka bagakora nk'ibyo bavuma bakoraga bakongera bagashyiraho enotso muvuma panafricaniste yo gutabara no continent kuko kongera igihugu guswa n'abo bantu abantu babo ba Kagame abantu bari ya bene bungu abantu bari ya bene wa wundi wo muri Togo abantu nka bari ya umusirikare wo muri Congo Brazzaville ari n'abazi terrible ngo ari ikintu cyane yo colonialisme kiyetaye muri biriya bihugu kuri dashobora kumva ntabwo Kagame ashobora kuvuga ngo arasisteme nk'ikora muri Tanzania aba bantu bavuga ngo bagenda bahanana ubutegetsi kandi namara kamenyetse ejo bundi wabonye ko abisha imfura eshanu ari abantu ngo look at my lips ngo ntabwo ngiye nshaka manda ya gatatu none bavuga ngo abahutu bashyize impapuro mu nkangara barikorera nuko inkangara baratura bapfunduye basanganye impapuro ngo zimusaba kugumaho ati none rwose ntabwo nta n'izindi abikorezi b'inkangara baraje ari ikintu byose miliyoni 3,600,000 banshaka nuko none mbugumye iyo ni byo bari rero ntagire ngo ngubaze bwana Faustin Twagiramungu kuko ikiganiro cy'ejo cyo kuri Arabia cyangwa televiziyo y'u Rwanda cyari kimeze nka kampanye elektorale n'ukwiyamamaza bamukoreraga mu gihe tuzi neza ko komisiyo y'amatora ikumira abandi bakandida babigenga kuba batangira kwiyamamaza kuri wowe nk'umunyapolitike wigeze no kujya guhatanira kuyobora u Rwanda 2023 kuvuga uti naratsinze usibye ko Kagame n'abanyamerika babikoze ukundi aya matora ingirwamatora twe ntabwo tuyemera turaba tuti ni ingirwamatora iyo dukurikije ku itegeko nshinga ryahindutse wowe nk'umunyapolitike we nararibonye ubisomute ubisobanura ute kubona itegeko nshinga ryarakorewe manuvuringe nk'uko Amerika yabisobanuye abongereza bakabyamagana Kagame ati ingaruka tugomba guhangana nazo tuzahura nazo ese twaba tuvuga ko amahanga yamukuyeho icyizere yavuga ati tuzangana n'izo ngaruka ariko abanyarwanda nibo bahisemo Bwana Faustin Twagiramungu aya matora yo mu kwezi kwa munani ingirwa amatora uyivuga w'iki nk'umunyapolitike ufite experience muri politiki y'u Rwanda amatora yo mu Rwanda icyo mbona nuko abanyarwanda benshi cyane batoya bifuza ko ibintu bihinduka abakifuza ko bidahinduka n'ababeshya abo ngabo nyine bari mu nzego za Kagame banamutinya cyane cyane abo ngabo mu gisirikare
ariko abantu b'abasivile inyanga benshi bamaze kurambirwa ubutegetsi bwa Kagame kandi nawe arabizi arabizi gusa iyo yabeshyaga ngo ntabwo habura undi muntu uyobora yasanze uwayobora aho yari yamumanura akamujyana muri prison saka noneho niyo mpamvu yatumye anisubiraho yewe uko mbibona aya matora si ukuvuga ko azi neza ko azayatsinda aravuga ati nzi neza ko nzayatsinda ariko nyibye kuko atitonze uriya mudomazeri umukobwa wa Rwigara ariwe Diane Shima yamukubita warugundi ihene nta nubwo yasobanukirwa yasobanukirwa ari uko amaze kwikubita hasi ntabwo azabyitondera cyane kuko ntabwo agiyemo avuga ko azatsindwa bishoboka biriya akora n'ikinamicungo wari ngo baramwamamaza bamwamaza bamwamaza n'iki wenda amasanduku ubu ngubu yarayuzuye barangije no kuba barabipangapanze ntabwo rero iby'amatora byo twabitindaho gusa iyo bigiye ibikorerwa mu gihugu abantu barashaka ko bihinduka ntabwo bamukorera propagande bavuga ko ngo ari umuntu ngo bakunze cyane babutanze niba ari umuntu ushyize mu gaciro yari cyazabe amatora agenzuwe n'abantu bavuye mu mahanga kandi babaha uburenganzira bwo gukora nk'uko bakora mu gihugu wenda tuvuga icy'ubufaransa bagiye kureba aya matora ntazabyemera abyemeye twamenya ko ariho ayo matora azagenda neza ikindi ahubwo kibabaje cyane ni ukubona abantu bazi ko uwo mugabo azatsinda akoresheje ubu by'amayeri bakavuga ngo hakenewe miliyari zimizi ngo zo gutegura amatora yo gupfusha ubusa niyo nababwira nti nakoze kubudeta nzavaho 34 niba hari umugabo ushaka kumvana hazaza n'imbunda tuvangane nawe kandi niko ahora avuga ntabwo rero ariyo matora gisinyemera kuko ayo nagiyemo nayo sinayimiye kubera ko nari nzi ko bitazashoboka impamvu kandi nabonaga arimo cyane ni ukubona ko yewe ntashobora gutegeka kuko ntabwo ushobora gutegeka za institution zitariho institution y'ingabo niyo ikomeye mu bihugu bya Afurika nka biriya byagiye byigarurirwa n'abasirikare wowe watorwa bakakwica nk'u Rwanda dayi wenda niko babigira uwo ari we wese watsinze muri iyi gihe Ndagaye yaratsinze ariko ntabwo yashoboye gutegeka kugira ngo nawe urabizi yishwe n'abasirikare woherejwe n'abantu b'abayisilamisi b'abatutsi bari ku butegetsi barabica baramwica n'undi rero nawe niko yabikora bagusuzugura wahita nk'imbere ya kabari aho buri perezida akagukubita urushyi ukumirwa wabigira ute wagira ngo urashaka kumureba nabi wa wundi baguhaye inkoni we esikote akaba yagukubita urusoro cyangwa ikibuno cy'imbunda rero ngo nubwo ni ibintu bidashoboka kugira ngo umuntu ajye muri mu butegetsi abaturage bamushaka za institution zimwe zitamushaka kubera impamvu biturutse ku bantu bo hanze no kubera bo inyungu babifitemo afurika ni urwo ipfuye aho badashaka zo gutsinda ni hehe abantu bato ubu ngubu bose bashaka nabo bafite ambition nabo bashaka kuyobora ntabwo ba Kagame ari bo bafite serivo yonyine yo kuyobora igihugu cyangwa abo ngabo bene bongo n'abo ngabo kwabo muri togo ntabwo ari bo bafite ubwenge bwo kuyobora igihugu bonyine sinzi rero niba ikibazo cyawe gisubije neza ariko amatora yo kuviringa nk'ayo ngayo abantu barayarambiwe utazi uko Kagame azaturwa ku itariki ya 7 ninde azashyirutse igihejo ahubwo gato ihangane gato ihangane gato hari akantu gatumye nibuka warabonye ukuntu abantu basigaye barabaye imbwa abari kuvuga niko mu kinyarwanda bavuga rwose twayishyizeho amasaka muri mirongo twatangiye muri 90 dusinyira ko dushaka demokarasi twari 33 bukeye tubonana bariya bagatabazi bari abagabo bemerera za proposisiyo nari mfite hamwe n'abandi bantu twari kumwe barimo na Sina Shonga yari abirimo na Gatsisi yari abirimo hari undi ndashaka kuvuga izina Fabino ahangaha ariko ntabwo ashaka kujya muri iza politike rivuyeho turemera dushyiraho amashyaka n'abariya ba mugenzi muri PL turwanya ubutegetsi twitaga ubw'igitugu bwa Habyarimana byemerwa gutyo n'abana barabiririmba ye karahava ko Habyarimana azavaho kandi navaho impunzi zizavuga ibyo Kagame akora bibi cyangwa tuvuge ibyo akora ntawabigereranye n'ibyo Habyarimana yakoraga ariko twagize igihe cyo kugira ngo tuvugire mu gihugu cyacu tutagomba tujya kuvugira hanze none rero icyari PL n'icyari PSD wumvise amagambo bavuze warazibitse kare akaga kabaho gusa ibyo nibwira ko bagatabaza aho bari mu mva bari kubona bangangwa na banzamurambaho
yewe narando rando hari abantu bibwira ngo ngubwo yari umukristo ngo buriya ngo yari nyine ntabwo rando yigeze yumvikana na FPR nabagomba kuba yibaragura rwinshi abantu ngo cyakora ngo rwose ngo ni wowe ngo uzadutegeka ngo turakwiyeguriye ngo amasaka yacu niyitwarire ngo nayo azagutora nama we yewe umva politiki zikorwa ari nyinshi ariko izo nyizo zo mu Rwanda ziteye agahinda kuko umuntu avuga muri opposition akavuga amagambo nk'ayo koko none rero ngo basigasizeyo Mademoiselle Diane Rwigara na Green Party Green Party yinyo bazahindura izina kuko iryo zina rya Green Party mu gihugu cyacu nabyo ntawamenya ibyo ari byo sinzi nawe niba yumva afite icyizere ko azatsinda ayo matora cyangwa se no kuba ari ukubera kubimperekeza ibyago rero nta byago bazahabonera ariko ngiye ibyago burya naboneye muri ariya matora ni byinshi ukeka mfite undi mwanya wo kuzabivugaho cyangwa azabyandika mu gitabo hambayeho ibintu byinshi cyane icyambere icyo ntangirizaho ni ukujya muri restaurant abantu bakaza bakaguhaguruka uruhaguruka ngo uhite uguha n'amazi yo kunywa ngo kuko ngo uri umunyamacakubiri waje kwiyamamurira kuba perezida w'igihugu cyawe ukabona bazungurutse muri restaurant baranywa bararya baragira bate wowe wagira ngo uricara ku ntebe ngo uhaguruke ngo wikwicare aho ngaho ntabwo dushobora kwakira ngo umuntu ngo umunyamacakubiri umunyamacakubiri kuko naje guhangana na perezida Kagame kansa reka turekeraho none Faustin twagira mu ngo experience wagize muri demire turuwa kuba warahagurutse ugasubira mu Rwanda ujya kwiyamamaza kandi wari waravuyeyo nyuma y'umwaka umwe y'amezi 18 pardon wari muri guverinoma ya mbere ya 94 ukaba ureba politike yawe iva naho igana bwa butwari wagize muri 90 mu mwaka 2003 n'abanyapolitiki ubona magingo aya inama ubagira ni iyihe wari ubikomoje ariko nagira ngo ndebe ukompare igihe wajyagayo ku giti cyawe uri umukandida uhanganye na Kagame urebe n'ibirimo kuba magingo aya ariko nkanakwibutsa yuko itegeko nshinga rihindurwa bavuze yuko iyi myaka 7 ari imyaka ya bonus kuko yabaye umuyobozi mwiza yabaye umuyobozi w'ikitegererezo bamugenera manda y'imyaka 7 yitwa bonus ayo matora yo nayo iki kandi itegeko nshinga ryaravuze yuko imyaka 7 iri imbere ari bonus bamuhaye ubundi bakazajya mu matora nyuma y'iyo myaka 7 comparison yawe Demire Turuwa ujyayo niba magingo ya na manuvure ngitegeko nshinga Faustin twagira mungu ngira ngo byo muri myaka 2003 ntabwo FPR yari izi ko hari umuntu ushobora kuza ngo yiyamamaze cyangwa se abaturage ngo bavuge ngo hari undi muntu batora ariko byaragaragaraga maze kuhagera ko abantu bumvaga ibintu byahinduka ntibana icyabikweretse ni uko abantu bamwe twabanaga bagiraga batyo bakaza bakabiba bakabajyana aho Kagame azajya kuvugira bakatera impapuro hejuru ngo bavuge kwa twagira mu ntabwo bakimwemera neza ubundi hari undi nabonye ahaguruka ngo kuva 91 ngo hari umuntu w'inya politiki ngo bari kumwe ngo aramuretse kandi ubu ngubu we yavugaga yarigeze no kuvuga ibindi avuga ko Kagame agomba kumurasa ibyo aribyo byose iby'ibihumbi 2003 ntaho bihuriye n'iby'ubungubu kuko iby'ubungubu abiyamamaza ngira ngo bari conscient ko badashobora gutsinda Kagame yewe nari nzi ko ushobora gutsinda kuko nabo banyamerika ntabwo naje gutyo nari n'abarebye niwe niba ari ubona bandikiye mbabwira mbashimiye ukuntu banyakiriye haba muri Maison Blanche haba se muri Pentagone na ko muri Departement d'Etat byose ndabifite hano nibo ngira ngo nacyo cyatumye hari batambikana kuko bagomba kuba barabwiye ubuyobozi bati uwo muntu nawe agomba kwiyamamaza hanyuma rero nakubwiye ibyo bavuze ko natorwa ntatorwa ko ejo ntuvuge pasi la sécurité intérieure et la stabilité dans la région urumva abubu rero ngira ngo experience barayizi nabo bazi ibyabaye mu myaka 2003 n'ibyabaye n'2010 ariko bakababwira bati nise kugerageza umuntu ubona afite determination muri bo bose nuri ya Mademoiselle Diane kuko impamvu arazifite afite impamvu uravuga ati nanjye uravuga ko mushaka demokarasi reka mpinyuze ndi umudamu ndebe ikindi ni uko afite urubyiruko rushobora kumujya inyuma rwinshi icya kabiri ni uko afite n'abanyarwanda benshi bashobora kumujya inyuma amatora arambye kugenze neza kuriya muntu se azi gusoma akaba yaranize kuki batategeka afite imyaka 35
Kagame yagiye mu ngabo nyirango yafite imyaka 24 yiyandikisha yafashe ubutegetsi kuvuretswe muri 94 wari ugufite ntakagira ubeshye ngo ntibabizimu ngo batwagira ngo ntabwo twari dufite yarafite imyaka 31 nkaba nibwira rero ko abaye nk'ubereka gato akavuga ati ndi umudemokrate n'ingabo zizamwinjira yamukubitwa rwundi nini rwose ntabwo yasobanukirwa ariko siko bizaba kuko nta demokrasi iri mu Rwanda kamere tubigije ukuri nawe wabivuze nanjye niko mbizi imyaka 7 n'ubwatsi indi 5 izajyaho azongera yitorishe kuri iyi hanze y'indi 5 y'icumi icumi guteranya na 17 ngo bazavamo 34 ntabwo iki kibazo sinumva ukuntu umuntu yagisubiza nicyo gituma n'abari muri PL PSD uretse ko babaye ibigwari ariko bo barakarikira bati niyo twajyamo ntacyo twaronka muri icyo bana bafite icyuho izi ni nk'uko mbibona kandi nawe arabizi na Kagame arabizi ko bafite icyuho impamvu nakubaza icyo kibazo nagira ngo turebe niba koko ndabyibuka mu mwaka 2012 cyangwa 2013 nibuka ko wari ufite gahunda yo kujya kwandikisha ishyaka kugira ngo mujye mu matora y'abadepite mutangire mutegure ground kugira ngo mwaka 2017 muzabe mwaramaze gukora mobilisation yaje mu gihugu ntibyagushobokeye amakuru twagiye tuyaganira nawe hano kuri aditahuka uko byagenze ku bibazo by'inzira no kujya mu Rwanda ntiwabashe kujya mu Rwanda hari mugenzi wawe mwari mwatanje kujyana yaragiye nawe Karangwa wagiyeyo uko byagenze na n'ubwo ndumva nta makuru yatuze muri politiki cyo giye wavugaga yuko rwose politiki igomba kuva hanze ikajya mu gihugu muri iyo myaka ushaka kujyana ishyaka mu Rwanda uyu munsi tugeze muri uwo mwaka 2017 wavugiraga mu myaka 3 cyangwa 4 ishize niba nibuka neza Faustin Twagiramungu niba bikomeje gutya amahirwe y'uko Rwanda rwabohorwa mu nzira ya demokarasi amaraso atamenetse kuri wowe igipimo gikira kuri percentage ya kangahe inzira ya demokarasi se ni iyihe Kagame wese ko atabihinduze ya demokarasi ko na Habyarimana yavuga ko agiye kuzana demokarasi wese yarabihinduze avuga ati reka dutegereze kuko n'amasezerano yarusha tuyemere kuko nihashira amezi 22 natwe twiyamamaza tureze niba twatorwa yarabyanze ni nayo mpamvu abenshi nk'abo bazungu ubona babirebezaho niyo mpamvu yatumye we bavuga ati ntabwo iyi ngiyo bya transition y'amezi 22 ngo tujye mu matora bari abantu nkorega kuza bibara bivuga abo yita abanyarwanda rimwe na rimwe usanga avuga ko ari abatutsi ubundi abanyarwanda akabita bamwe biyita za nyamwinshi ariko mu by'ukuri ni nk'abayobozi ati abahutu ni benshi ubwo nibo bazatora bagatora mwe ni babo ntabwo ushobora kubyemera ubu noneho se tuvuge ko Diane atari umututsi kazi namureke se turebe namureke turebe noneho uko byagenda ibyo ari byose iki kibazo cyawe uko nkibona cyangwa se kwidahari nta demokarasi ihari ariko niba ari bimwe abantu bavuga ngo baratinya ko ngo bahutu bakongera gufata ubutegetsi Diane ntabwo ari umuhutu kazi ngira ngo yemera ko ari umunyarwanda kazi tukuru nkuko nanjye nemera ko ndi umunyarwanda kazi ibyo ntabigemo ikindi ni uko mbona yagaruza byinshi cyane cyane nk'abana bamwizera bangana nawe b'abasore na b'inkumi ariko Kagame nzi ko atazabyemera ikibazo cyawe ni ukuvuga ati si ko nta demokarasi ihari hazakorwa iki niba umuntu adashoboye kwemera umusore cyangwa se inkumi ingana na Diane ngo bahangane we yerekane wenda ko amurusha experience kandi anabivugire ku mugaragaro ko ariyo mpamvu ibiteye aho akajya mu buryo gufifika hirya beshabeshya bateza ibikumwe abantu bahise n'abagenzi bongera babihisha no mu masanduku kuri nk'ibyo ibyiza navuga nti nihaye ubutegetsi imyaka 2020 ningahe ni ukuvuga imyaka 17 babivuga gutyo rwose nkabyerura kuko nano ntacyo bimaze gutakaza amafaranga nkariya no kurindagiza abantu bavuga ngo bagiye kwitoresha kandi bazi nabo ko batazatorwa Kagame rero hari ahantu ajya yibagirwa nigeze kubivuga we yasanze ubutegetsi bwa demokarasi atabujyamo ahubwo ahitamo kurimbura abantu no kugira ngo abafate ku ngufu sinzi igituma iteka yibwira ko yabikoze ari umuntu akaba yibwira ko abandi atari abantu ko nabo bashobora kubikora simbizi byaranyobeye reka niba avuga ati ababikora kubikora bose narabarimbuye niyo usigaye gusa nta wundi uzongera gufata ubutegetsi none se ubona ko bizagenda bite mu myaka 34 zafite imyaka 77 ashobora no guhamagara umuhungu we wenda akaba ari ubufata simbizi kandi nyirango niko bizagenda ntabwo rero abanyarwanda bazakomeza iyo kiriture yo kuvuga ko umutegetsi ari umwe ubutegetsi ari ubwe igihugu ni icye FPR ni iye mbese mu by'ukuri u Rwanda rwabaye nka sosiyete ya Kagame
Ntabwo tuzabyemera ariko wenda muri iyo myaka twewe wenda ashobora kuba tutazaba tugifite n'intege cyangwa tutakiriho ariko nta muntu ushobora kwemera ibyo bintu muri iki gihe ariko ikintu mwibagirwa ni uko Kagame adafite abo bazungu hari abo yirirwa tuka burya ni umunyamahere ababwira ngo bashaka ko dukora ibi ko dukora ibivo ntavuga ko atabikora ariko aravuga ati barabishaka ibyo bati ingendi nationaliste sinabikora ibyo yakoze se ibyo atakoze yabwiwe n'abazungu ni ibiki ahubwo ibyo byose by'ibinyoma bamushyigikiramo si bose babimushyiramo kubera inyungu babifitemo inyungu zifite mu Rwanda kuko u Rwanda ni igihugu bavuga ko ngo gifite stabilite no kuvoma Kongo no gushyiraho umutegetsi wa Kongo bashyizeho babyumvikanyeho none Kongo akaba yizengereje abantu barabuze ukuntu bamuvanaho kubera gushyigikirwa nabo bazungu na Kagame Kagame rero ni ikibazo muri kariya karere nta demokarasi ashaka ubutegetsi rero nta n'ubwo ashaka ko rwo babugabana rero wumva ari ikibazo gikomereye abanyarwanda n'abarutse cyane u Rwanda rw'ejo ndetse ko mbona bigenda bityo nkaba narabonye ubitwa uriya mugabo wo mu uriya musore w'inyamasheke yitwa Nibanko Bamporiki amagambo yavuze bamwe baravuze ngo urakoze ngo nyine isoni ariko yavuze amagambo akomeye avuga ati aho twatangiriye nta nubwo abantu bumva ibyacu ati hari inkuta ebyiri zigikomeye ati nizidasenywa ngo dushyireho ikiraro zo kwambukiraho ntacyo tuzaba twamaze politiki ya Kagame ntacyo izatugezaho antrono ahubwo icyo umuntu yatinye ni uko abantu bazongera bagasubiranamo ntabwo umuntu ashobora kwiyemeza kuriya ninjye mwiza ninjye muremure ninjye ubishoboye abandi nimbwa abandi nabarasa abandi nabica abantu ukabica mu mahera butsinze mu mahoteli butsinze mu modoka nibyo natwe tuba turi hano tuvuga tuti bagabaha nyagasani gusa ubirumva ibyo bintu ari ubuzima nibyo se twatangiye ibitambura abantu batanze ibitambura bangabyungana kuriya kugira ngo bajye inyuma y'ubutegetsi barwanyaga inyuma yaho nako bajye inyuma y'aho ubutegetsi barwanyaga bwari buri kamema abantu bajya bashyira mu gaciro niyemerera abandi bategeke ntabwo ariwe umunyarwanda wenyine ubishoboye n'abandi barahari rero kubeshya ngo abantu b'abatungu baje bikore inka pardon aho ngaho uvuga ati niyemerera n'abandi bategeke ni naho ikibazo kizira kuko nk'uko bigaragara ntashaka kwemera yuko abantu bagaragaza ibitekerezo byabo ngo bagire ubwisanzure mu gihugu cy'u Rwanda bagaragaze ibyo bakosora mu gihe byamunaniye muri iyi myaka 24 ndakomeza kugira ngo nkompara amateka y'abanyarwanda urabyibuka wari ukuze kandi wari n'umunyapolitike wagize n'uruhare wenda no kuyobora ibigo bitandukanye mu Rwanda mu gihe cya 1994 politike mwagiyemo muri 1991 yokeje igitutu leta Byarimana bituma n'inkotanyi mubasha kuzivugira mu Rwanda ko zari zaraheze icyanga ntabwo zabarizwaga mu Rwanda nkamwe nk'amashyaka yanyu babasha kugira ububasha bwo kuza mu gihugu nubwo bari bafite agenda kashi kuko bigaragara baje kugera aho barabahinduka batangira kwica babafashije kugeza magingo ya Kagame asigaye ari umwe avuga ari kijyana nta wundi wamunyomoza mwari bagihari uhari n'uriya musaza Tito Rutaremara nawe abantu bavuga bati ashaje nabi kuko amateka zayimubaza ikibazo nibaza rero nkurikije ibyo urimo kumbwira biragaragara yuko impinduka ya demokarasi idashobora kuboneka mu nzira y'amahoro kandi nanone ukibaza ati twatanze ibitambo kugira ngo Kagame aze gupfira ku butegetsi abanyarwanda ko badaca kenge ngo barebe amateka twaciyemo barebe ibitambo byabaye izo ntambara za 90 kugeza muri genocide ya 94 bagakomeza gutega imisaya bumva yuko arundi zayibakorera uri umunyapolitiki ukunda gukurikira ibiganiro bya politiki ukunda gutanga inama za politiki abanyarwanda nk'abaturage bazaca kenge kandi kugira ngo bumve yuko badagomba guhora muri ayo mateka Faustin Twagiramungu nabo bagomba kumva ko uruhare rwabo rukeneye kugira ngo bagire igihugu gifite stabilite aho umuntu umutwe mututsi babana umukene umukire bakabana mu mahoro tugaciza intambara z'akarande abanyapolitiki baduhora batugarura mu bwana Faustin Twagiramungu abanyarwanda bafite kuva mu gihe cy'ubutegetsi bwa cyami n'abantu bakunze kugira ubwoba ku buryo ntazi niba ari ugutinya gupfa ntabwo mbizi ntabwo umuntu yaraza akakubwira ngo nuve iwawe ujye guheka umuntu ntunabaze icyo ugiye kumuhekera ukamuheka umujyana mu misa umujyana hehe umuntu ari mu ngobyi atarwaye bakaza bati wowe iwawe hari akazi ujya gukora ukajya kwasa inkwi umunsi wose cyangwa ukajya wirirwa uvoma uzana aho ngaho kwa kumutwara utanabihemerwa warangiza ngo muramuke
uko bitwa naye nkajya kureba kwa sous chef bakubita abantu ngo batasoze bakamu kubita riba ntavuye ati ndumuri kinzayazana donc ni critère yakija kwa yo kumera nk'umuja munakaza kagukanga none se reka ngo urugero nkunda kurutanga umuntu araza gahagarara hejuru y'ameza akabwira abantu nk'ibihumbi bine ngo nzabarasa ku manywa y'ihangu ntabwo ushobora kubibwira abarabu abarabu wabonye ukuntu batera ntuzuru kwita umugahanga akashaka akabura hanyura ubutwa bush kera ngira ngo ni mu gihugu cya Iraq cyangwa ni hehe sizaho yari yagiye ntabwo abanyarwanda icyo kintu cyo gutinyuka bakigira Kagame rero we azi ko abanyarwanda ari abanyabwoba urabizi urabizi nyine akabakanga bagakangarana ariko igihe abanyarwanda bazashira ubwoba kandi bakemera ko bongera gutanga ibindi bitambo kuko byo bizatangwa niba bashaka kwigobotora Kagame we azahava yiruka ntabwo ushobora gufata abantu miliyoni nk'ibihumbi tuvuye aktif miliyoni eshatu zihagurukiye rimwe yarasa wenda mwimwe ariko na bakahasigara nta kindi rero kizabikiza kuko ibyo Kagame akora arashaka violence kandi violence izabaho c'est évident ikintu kibuze mu Rwanda kibuze abalideri nyine dongera gushaka kuba ibitambo urumva twebwe batuvanyemo ibitambo yego Habyarimana twamurwanije ariko niho tanyizi duseseramo izo yazica abantu ngo bavuge ko ari Habyarimana kugira ngo zibone aho zinyura ariko na Kagame icyo akangisha abantu we ni ukuvuga ko azajya batsinda batarava no mu ngo iwabo nabo nyine bazamuhagurukana birayishyizeho by'intore byo gukangata byo kugira gute ntacyo bimaze kandi nicyo cyatumye ngaruka kuri uriya musore amagambo yababwiye sinari mpari ariko narabireberaga kuri YouTube ababwira ati ntako tutagize twigisha abantu ngo nibumve ntabwo ushobora kwigisha abantu ngo nibumve ibintu ubu ushaka kubumva kandi nta kamaro bibamariye abantu barajya mu migezi bakavuga bati amazi ya ruhurura arimo imyanda y'abantu baba bitumyemo tukayanywa tukarwara waranyuze ukajya kubwira abazungu bazanye amajyambere abantu batagira rubini wabo n'iziri ku misozi ziza nazo nta simbi sinzi ikintu abantu bazaproposa kindi atari uguhaguruka situ nta kundi byagenda none se abantu bazajya birirwa bemera amafuti bakubwira kupfuka mu gapfukama bakubwira kudacuruza ntucuruze bakubwira ko none se abantu baruhiye iki tubwira repubulika ya mbere barwanyije akarengane n'ibyo ngibyo by'ubuja nahoze kubwira kandi kuko byavuyeho Habyarimana yavukiye araza ati nanjye ndashyiraho ibindi hari iby'ubumwe n'amahoro ibyo bumwe byo n'amahoro byo iyo biza kuba bumenya inkotanyi ziba zarateye yavuye kuko yavuyeho urabizi undi araje twashakaga demokarasi ntayizanye nawe wabyivugiye abantu bariho nka bagatabazi natwe na ba mugenzi ibyo twabaje kuvuga ni ukuvuga tuti abanyarwanda twumvikane kandi abari hanze bazi mu gihugu ariko baravuze bati nitujye mu gihugu tudategeka no ntabwo tuzabyemera tugomba gukora nk'ibyo Museveni yakoze natwe tugategeka noneho rero Museveni nawe yanze kuvaho ngira ngo n'undi nawe azakomeza nyine ariko rero nta simbizi ngira ngo ibintu bizahinduka ariko ntabwo bizihindura bizahinduka ari uko abantu bahagurutse Kagame ntabwo azarwana n'abanyarwanda bose ngo bashobore azicamo bamwe ariko hari abazasigara Kagame niko bizagira ndetse yaciye bugufi akavuga ati nimuze twumvikane nkabiriya yari yabeshye ngo yabonye umuntu sinzi icyo yabikoreye abeshya ngo nimundebe mu maso ngo nimurebe ku munwa wanjye bakagenda akabwira abashebuje yongeye muri Amerika nuko bati umuntu kuko ni umudemokarate naho afite andi mayeri ngo bakutubaje bikoreye inkangara ari miliyoni eshatu n'ibihumbi magana atandatu ngo baravuga ngo baramushaka bahehe simbizi ikibazo cyakurwa n'abari mu gihugu kuko natwe kuvugira hanze ntugire ngo hari icyo bizahindura cyane none se birahindura ikintu kimeze gite hano ko reho ngo niyo europeyene iba wabwira uti umuntu yishe abantu ikibeho wabwira uti yihe abantu muri Congo yadestabilije Congo ashaka kudestabiliza Uburundi bakamuzanira tapiruje bajya no kumwicaza bakamwicaza iruhande rw'umwamikazi wa hano gusi urumva ibintu ari bibi ntabwo rero bizakorwa n'abazungu nta nubwo bizakorwa n'undi muntu upfuye uvuye mu hantu ngo bizakorwa n'abanyarwanda ubwabo ibishyire hamwe rero bashyire hamwe barebe ngo ibintu birahinduka ni ngombwa bajye bakorana manifestation mu muhanda babarasemo
ntabwo bizahinduka byihinduye nuko nyambona abantu bitwa dasuba kubita abantu bagakanagira umuntu mu gahanga abandi bariyo ngo bafashe iryo shano ngo baryumvishe ko bitagomba gukubita abantu abantu ngo 200 kubona bari umuntu ko yambaye uniforme akubita mwene wawe ahandi filosofe ni rupara bitisoni ndonga abantu n'abantu b'abanyabwoba gusa ntabwo rero bizihindura kuko abanyarwanda nuko nguko bameze ni bafite akantu kubwo bona akantu ka hipokrizi ko gutinya na Bwana Faustin kandi uranakoze uburyo ugisubije kuko njyewe icyo najyaga ngo nanumvemo nuko muri 1991 mwarahagurutse muri abayobozi cyane cyane wowe uri muri deri politike mu gihugu cy'u Rwanda uhamagara abanyarwanda kujya mu mihanda mubasha kotsa igitutu ubutegetsi bwa Habyarimana iyo urebye magingo aya usanga hari muri deri dufite mu gihugu president cyangwa magingo aya uri mu gihugu twavuga yuko yahaguruka nk'uko wahagurutse muri 1991 agahamagara abanyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda magingo aya ubu ngubu njyewe hari president wa Green Party yo mubona nk'umuntu w'umudemokrate n'umudemokrate ariko nyango yaba umudemokrate we na mu gihugu gifite demokrasi meze nk'ibihugu by'i Buraya ishyaka rye ku buryo ngo araryita Green Party nta munyarwanda ushobora kumva ibyo ashaka kuvuga n'umudemokrate niko ameze kandi ujijutse ariko biriya ntacyo bishobora kutugezaho ariko nguce mu ijambo ujya wumva avuga ko Kagame ari we role maro we umuntu modere we ni Kagame ibyo ni ntari abyumva njyewe rero ni nkawe nakwibera nkabareho muri PL na PSD nkerura nkavuga nti njyewe naje kwiyandikisha ariko ni ukurangiza umugenzo nanjye nzabwira abanjye batore Kagame ibyo ngibyo ntabwo bavuga ngo umuntu ni role model wawe hanyuma ngo uvuge ngo urashaka kumuvanaho byaba biteye isoni reka akubwiye ko kuzagusigira umurage naho ibindi byo niba ari uko nguko avuga nyine ntabyo reka nkubwire ibyo uvuze sinanzi ko nabikurikiye gutyo mitingi yakozwe bwa mbere yakozwe ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 mwaka w'1991 kugira ngo dutinyure abantu byafashe igihe kwari twavuze ko mitingi izatangira mu masaha ine mitingi twayitangiye saa 8 abantu babuze ariko baza kumenyera n'andi mashyaka arakurikira niwe twazitangiye ni nange wari uruganije igituma biriya nabikoraga nuko niyo nabaga iyo ngiyo za Montreal ibintu bya manifestation ni ibintu twirirwagamo turi benshi turi kumwe n'abantu muri Iran turi kumwe n'abakambojiye turi kumwe na Vietnam n'abantu muri Amerika Latine turwanya la partie turwanya la guerre de choses du Vietnam ibyo nibyo byari byaranshenye mu nkibaza impamvu ntabikore wacu rero manifestation twakoreye Habyarimana ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 2022 nabyo nuko byagenze barabanje baratinya ariko turabikora kandi wabonye ko byagize se ariko ubu ngubu sindi niba hari umuntu wabitinyuka ntabwo bose babonye ibikoze wabitinyuka bagenda bamuvugiriza undi bamwita umusazi mais la fin des choses c'est quoi nta revolution ikorwa abantu babunze mu nzu revolution ikorerwa hanze soulevement populaire nta muntu numvise wayitsinze bararasa ariko ntabwo batsinda soulevement populaire reka rero niba yibukaga amategereze kare nayitegereze izaza igihe abanyarwanda bazumva ko soulevement populaire izaba kizaba zayikora kuko imundo ararasa zarasa wenda mwo tuvuge nka arashe nka miliyoni nk'izagiye arasa mu mashyamba ya Kongo n'aba yarashe mu Rwanda nabazi ko iki gihe bashebuje batongera ku abayabikoze ku mugaragaro ntabwo bashebuje bakongera ku musutoro bashyira hundi nabikora rero n'uko nguko bizagenda nta kindi iby'imbunda byo avuga ko imbunda ngo zishoboye iby'imbunda byo numva ari uko byihorera hari n'ababikora ni nko kurya umuntu urwara uburyo uriyo umuntu urwara arataka ariko ntubumwishe ntubunamuvanye mu cyicaro cye ashobora nko guhaguruka yikanze ariko arongera akicara urakoze cyane Faustin twagira mu ngundo ngira ngo ushimire umwanya uhaye Radita huka ariko hari akabazo ka nyuma ngira ngo tunasorezeho nkunda kumva iyo muntu n'abantu iyo tuganira kuri politike bamwe bakunda kuvuga bati opposition muri 1991 iyo itifatanya n'inkotanyi ntabwo tuba turi ahangaha usubiza icyo abantu bavuga ibyo iyo bakompara nyine ibihe turimo duhanganye n'ubutegetsi bw'agatsiko ka president Paul Kagame iyo tumara kureba ibyo gakorera abanyarwanda ugasanga batira konkurizo bavuga bati iyo opposition ya 1991 itifatanya n'inkotanyi ntabwo tuba turi muri aya magambo cyangwa tuba turi muri ibi bibazo duhanganye nabyo uyu munsi ubabwira iki abantu bafite iyo myumvire Faustin Twagiramungu abafite iyo myumvire ni bamwe babita ba extremiste b'intagondwa
ubundi ntabwo twavuze ko dufatanije na FPR kugira ngo tuyifashe kuzica abantu yice ba Habyarimana na bantu aryamira ibitekerezo byacu nyinumva byari byiza kandi ngewe n'uko byagera ko zishobora kuzabitezukaho ngewe ntabwo nzakora politiki ya gitutsi cyangwa ngo nkore politiki ya gihutu politiki nzakora ni politiki ya kinyarwanda numva umunyarwanda hari hose niyumve ko ari umunyarwanda kandi amenye ko igihugu cye agifite uruhare abaza rero bavuga ko bafite ibindi banyamwinshi nabo ngabo bavuga ko bo batari banyamwinshi ariko bafite ibyo bashoboye byo kwirirwa bakindagura abantu kandi bagategeka bizabirwanya mpaka ntabwo rero igihe twabijyagamo byari byiza none se twakurikiwe n'abantu badukurikiye badukurikiye se bavuga ko ari bibi abavuze ko ari bibi nabo ngabo nyine b'interahamwe babonye bidashoboka bo abantu baratangira batwahukamo baraturimbura ikindi ntabwo twari tuzi ko abo tugomba gukorana nabo bafite ayo mayeri nyine bavuga ngo twebwe twabaye ibyitso ngo twari tubizi ntabwo twari tubizi ko bakagame n'abo bari kumwe ari abantu bafite agenda kashe iyo agenda kashe kuko yaragaragaye ntabwo ushobora gukorana n'umuntu mbese ni kimwe no gushyingiranwa n'umuntu ushyingirana n'umuntu ukazana umuntu uzagutsinda ku buriri mwarunguranye ntabwo biriya bintu ari byo yego aribyo gusubiramo gufatanya n'inkotanyi ntabwo twakongera ibyo byumvikane bityo ariko kuvuga ngo babikoze ngo bakoze amakosa ngo iki kandi abo ngabo nabo bazi ko tutazi ibyo bagiye bakora ariko muri ruriya rwanda hari ibibazo byinshi abantu bo muri mirenge bashaka kuvuga ko nta makosa bakoze rero nya kugira ngo biriya bintu byabaye mu rwanda bibeho kugira ngo nabo barayafite ariko barayafite kandi baribishyire kandi ntabwo urugero rumwe wenda ari nabwo turanarangirizaho yewe nigeze kujyana na perezida Habyarimana muri delegation Donaise présente le king du barbecue le king c'est vous avec les conseils de nos experts bouchers et nos savoureuses promos cette semaine à l'achat de 3 brochettes la 4e est gratuite Donaise bien acheté bien mangé voir conditions en magasin yagiye kabare kigi twabonanye na ubute atubwira ko inkotanyiza muzatangiye kumutera kandi ko yasabaga ko abanyarwanda batazagira n'umunsi n'umwe bashobora gufatanya nazo rwose abantu benshi baravuga ngo nyine nandike ngo nzajye mbyandika mu bitabo hari ibyo nanditse hari n'ibyo wenda nzibagirwa ariko nk'iyo ngiyo cyo nicyo kugira ngo abantu babyumve bwarakeye nari ngiri muri sitire kuko Museveni yatangiye muri za 1981 ngira ngo 1986 mu kwezi kwa mbere yafashe ubutegetsi Museveni yajyaga anyura mu Rwanda akarara ku mugabo witwa Yozefu Ndibwami cyangwa se rimwe na rimwe akamucumbikira muri hoteli ariko ngo ntanayiraremo niko numvise baza kugirana umubano rero na Habyarimana twibwe nk'abantu bashinzwe transiporo muri perezidansi nibo batubwiraga bati hari amakamyo 4 azava i Burundi yikoreye intwaro muzajye gukanya n'umuyakorere za transit kugira ngo ahite agiye unyuze za ntungamo kigeze na gufata za kasisi bafata na za mbarara ibintu Habyarimana yarabyotorije ese kuko tutajya tumureza ngo tuvuge ko yatanze ibyumba ntabwo yabikoze se ibintu yarabikoze ibindi ni indege zavaga muri Libiya ngira ngo zikagwa hariya ariko akaba ari uburyo guhagarikira ko bapakurura neza zikarara zambutse zijya gufasha Museveni Museveni yaramubwiye ati bariya abantu bazagaruka bari mu ngabo zanjye ntabwo uzatuma bagutera iki ni ikinyoma nyine ariko ni ikinyoma cyarabahiriye ukumva rero ko niba twara bo bavuga ko ukora amakosa ngo twakoze ntabakoze amakosa kurusha Habyarimana ku byo ngibyo byerekeranye n'iriya ntambara ngewe nta musirikare nigeze mfasha nta n'umusirikare nigeze ngambana nawe kandi nyimora mbivuga niba ari umusirikare wumva nabigeze ngenda nkamwongorera ngo tuzakore gutya hari ibintu nkurikiranye azagenda bivuge avuge naho twabigukoreye avuge n'itariki ntabwo rero ngewe ibyo ngibyo bishobora kunkanga rwose numva gufatanya ari ngombwa n'abashaka kuzarwanya Kagame ngo bazabirwanya ari udutsiko ntibazabishobora babyumve ari abavuga ko bari mu mashyamba birirwa bavuga ko ngo bafite ibyo bazageraho bonyine ntabyo bazashobora kanyara ngo niwe wambwiye ngo abasirikare bateye igihugu umugongo ngo kugira ngo bongere bakigarukemo biragoye kanyara ngo twari babiri urumva se ntabwo rero ibyo kurwanya Kagame byo babirwanya n'udutsiko ntibizashoboka abantu bagomba kuzashyira hamwe twe twashyize hamwe tuvuga tuti reka dushyiramo ku buryo bwa politiki kandi kuko byari byagize akamaro amasezerano yarusha ntabwo twari tuzi ko ari hari hazatugeza twari tuzi ko transition izajyaho niyo cyatumye
abantu bamwe bizera ko ubwo inkotanyi zasinye ko transition ijyaho ibintu bigiye gutungana baba hari imyanya itaragomba kuboneka kugira ngo tubereke ko mu by'ukuri dushobora kubana nabo ariko izagenda kashe nyine bo baje nk'abanyamahanga bavuga bati tugomba gukonkera na kindi ntabwo icyo ni ikibazo gikomeye cyane cyane uko ngisobanura ubwo nuzabana n'abandi bari kigusobanura utroma ibyo rwose ni ibintu abanyarwanda babibaza kandi iyo tureba ibibazo bya politike twaciyemo tukaba dufite amahirwe two tukigufite hari amahirwe dufite cyane cyane yuko watubwira participation warabonye n'uruhare rwa buri munyarwanda cyangwa icyo twakwita feria kuri buri ruhande ariko usanga bamwe batemera kubiganiraho ngo bagaragaze uko byarinze bigenda tugera aha ngaha Faustin Twagiramungu dusoza hari ubutumwa wumva wasorezaho wajyana n'abanyarwanda bitegura kujya muri izo ngirwamatora cyangwa abari mu mashyaka ya politiki hano hanze hari ubutumwa wumva particulier wasorezaho niba ari bwufite ijambo riryanyu ubutumwa nsorezaho nuko abantu batakomeza kuba gufatwa nk'abana bazi ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu amatora Kagame atayatsinze bazi ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icumi atiyamamaje yari azi ko azatorwa ntabwo rero mbona ko muri iki gihe ariho atazakora nk'ibyo yakoze ukabona nawe agiye kwiyandikisha ngo agiye kwiyandikisha kimwe n'abandi bantu ngo baziyamamaza ngo bazatorwa bari bakwiye kujya umugambi bakanabitekerezaho cyane ntabwo nizera ko mu bantu biyandikishije hari n'umwe Kagame ashobora kwemera ko yatorwa bashobora kugerageza wenda akazabivururu bo niba bishobora gisi nashoboye kurwana bo bagashobora kurwana nibarwana bazi ko bazatsinda bazabikomeza ariko ikintu ngewe nifuriza abanyarwanda ni uko bashyira hamwe bose bagakora pression bakajya bakora kimwe no mu bindi bihugu bagakora za manifestation bagaragara ko ubutegetsi batabwimira byaba ngombwa bakabarasamo hari abo bibwira rero ngo rero ngo uzagende ngo uzagende ngo wowe cyangwa wohereze abana bawe ugeze kukimbwira icyo ngicyo none se ko babwira nti nimumpe viza njye mu Rwanda abantu bakanga babwira nti nimumpe pasiporo yanjye ngende bakanga baragira ngo nzagende nzabigire nte hazaza abandi b'abasore nanjye icyo gihe nabikoraga n'umusore ariko kuvuga ngo umwe ngo azarwana mu ishyamba n'ungo arwanine ngo mu gihugu badashyize hamwe no ikindi konkuriziyo ngiye ikintu nifuriza abanyarwanda ni kimwe numva ko ibibazo by'amoko muze kubivugaho abantu bakanyandikira bambwira ngo ubona batabyemera rwose ko ngo kuba umututsi ari ubwoko no kuba umutu ari ubwoko iyo simbyemera ikintu nemera ni uko turi abanyarwanda ariko tuba dufite n'umuco duhuriyeho gusa tukaba twaribeshye hamwe ku miyoborere y'igihugu cyacu ni ukuvuga ko hari ibintu bidutandukanye nta na kimwe kidutandukanye nkaba rero nifuza abanyarwanda kuzashyira hamwe kandi nkaba nifuriza abanyarwanda ko bazakora uko bashoboye kugira ngo bwigobotore ubutegetsi babona bushobora kubahindura abaja bubakangisha ngo ni uko hari amajyambere ayo majyambere akaba y'agatsiko k'abantu bamwe abo bantu bakaba batekereza kuza